Na Pami, ndababwira ahantu baherere. Kumbe uyu hakora yasaga tuza wa mushenzi, urajya tuza urubyiruko rw'ejo. Ahangaha rero ngire nk'uko muri kwibona, muri kubona ukuntu barimo bapombagura ibirara, bipombagura. Buri muntu wese ushaka iyi filime yandike muri comment, ambaze ngo iyi filime yitwa guki, hanyuma nyirebe. Uyu mugabo rero kuno impamvu arimo gukubita bino birara, bino ni ibirara nyine, ni abacuruzi b'ibiyobyabwenge bari bagiye guhiga, bari bagiye gusaka kugira ngo bababone, hanyuma bajye kubafunga. Aha rero bari bagiye kubafata. Ubundi kugira ngo bitangire gutya, impamvu byaje uku, ubundi hano mu Buhinde hari ibisambo bibiri: harimo ufite isoko rikomeye cyane n'undi utararigira. Hanyuma rero utararigira ashaka umuntu ajya gutanga amakuru kuri polisi kugira ngo nyine barege bya birara bifite intuza, babikure mu nzira, babikureho nyine, babivane ku isoko, wa wundi asigare yicuruza. Buri muntu wese ushaka iyi filime yandikire muri comment, ndayimubwira. Hanyuma rero nibwo bahise batangira bajya kubihiga. Reka dukomeze n'akandi gace.